nongeye kubasuhuza mwese inshuti bavandimwe mwumva ururimi rw'ikinyarwanda aho muherereye mu mpande zose z'igihugu ndetse no mu mpande zose z'isi mukaba mwumva ururimi rw'ikinyarwanda ndabasuhuje abo mu majyepfo amajyaruguru iburasirazuba n'iburengerazuba mwese ndabasuhuje cyane nimugira amahoro ikintu gitumye wenda mbasuhuza ndacyabagezaho ibyiza bya ya opportunity yitwa artificial intelligence marketing business nziza business ushoramo amafaranga yawe akagukorera kandi urabizi neza ko muri iki gihe ntabwo ukwiye kuba ukorera amafaranga nurangiza uzahore ukorera amafaranga ukwiye gukorera amafaranga ahubwo ayo ngayo ukoreye nakagufasha gukorera andi kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza ni ukuvuga ngo rero artificial intelligence marketing nk'uko nayibabwiye nababwiye mu gice cya mbere nabaye presentation ubwo niba utaragize amahirwe yo kumva presentation kuri artificial intelligence marketing ubu nibwo wayireba noneho kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza noneho ku bwa kabiri mbabwira ku kijyanye n'uburyo bwo kwiyandikisha cyangwa se gukora registration muri iMarketing ubu noneho uburyo tugezemo ni uburyo bwo gukora top up kuko iyo wamaze gukora registration nta kindi kintu uba usigaje uretse guha robo amafaranga ikagukorera akazi kose ushaka bitewe n'amafaranga bayihaye kuvuga ngo rero tudatinze iyo wamaze gukora registration wamaze kugira username cyangwa se email wanagize password yawe rero icyo ukora ujya kuri login muri artificial intelligence website yayo ugakora login ugashyiramo email yawe na password yawe then ugakora login wamara kubikora ureba hasi cyane urebye ahantu hari agakarita kakwereka iMarketing ndetse kakanakwereka username yawe amazina yawe ahantu yanditse ukareba hasi cyane ahantu handitse top up ni ugufata amafaranga ukayakura kuri konti yawe muri izi ngizi ngiye kuvuga noneho warangiza gukora ibyo ngibyo ukahakanda ubwo ayo mafaranga ntago hano bashora amanyarwanda cyangwa se amarundi cyangwa se ubundi bwoko hashorwa ubwoko bw'amadolari ndetse bagakoresha na cryptocurrency zitandukanye harimo amadolari akoreshwa kuri paye perfect money teta ethereum bitcoin yandex kiwi n'izindi nyinshi zitandukanye kirikensi larufa ni nyinshi ukoresha ukora top up navuze ko gukora top up ni ugukora investment muri iyi business ni ukuvuga ngo ubu nibwo buryo bukoreshwa cyane gusa ubukunda gukoreshwa cyane hano wenda ni perfect money ni teta mu kubikuza gukora top up bitcoin iyo ni ibisanzwe abenshi barayizi umuntu utazi bitcoin muri iki kinyejana sinzi niba yaba atarigeze yumva wenda yarayumvise ntiyabigiramo uruhare kugira ngo ayimenye ariko bitcoin ntawe utayizi ethereum ntawe utayizi ndetse na teta ndetse na perfect money aha ngaha ikintu nakubwira bitcoin urazigura ugura amadolari kuri bitcoin cyangwa se kuri blockchain yawe noneho wajya gukora top up akaba ariyo uza guhitamo vango rero ukanda kuri top up wamara gukora kuri top up ugashyiramo umubare w'amafaranga ushaka gukoresha then ugahitamo n'uburyo bwo gukoresha nyine ayo mafaranga ariho cyangwa se ayo madolari yawe ariho niba ari bitcoin urahitamo bitcoin niba ari ethereum ushyiramo ethereum niba ari teta eric 20 niyo uri buhitemo niba ari perfect money amadolari yawe ari kuri wallet yitwa perfect money wallet ni nk'ikofi niko navuga wallet ni ububiko bwawe uba wabitseho amadolari amayero n'andi mafaranga atandukanye cyangwa se niba amadolari yawe ari ku cyo bita paye byose birashoboka ugahitamo wamara guhitamo ugakurikiza amabwiriza baragukomereza ahantu hose nko kuri bitcoin ni urugero iyo umaze guhitamo top up ugahitamo uburyo bwo kubikuza ko ari bitcoin ugahita baguha linki iyo linki ukayikopiya
ukayipestinga muri blockchain yawe then ugakora send ugasendinga nyine amadolari wemeye gushyiraho ibyo ngibyo biba birangiye amafaranga yawe ahita ajya kuri account yawe ya artificial intelligence marketing akajya ku cyo bita advertisement budget hejuru utuyibona ako kanya noneho ugategereza nyine amasaha 46 96 ntashaka gushira Robit irakoresha amafaranga itangire iguhe inyungu ikindi ubu buryo tubonye ni nabwo bukoreshwa mu kubikuza ko ubigenza gute ureba ahantu handitse transfer transfer ugakanda kuri transfer ugashyiramo umubare w'amafaranga ushaka gutransferinga noneho ugahitamo n'uburyo ayo mafaranga ari bunyureho niba ari bitcoin perfect money niba ari paye niba ari teta niba ari ethereum byose ugahitamo noneho ugatanga link cyangwa se link address ya wallet yawe wamara kuyipasting amaho ngaho ugakora transfer ako kanya bahita babona request yawe icyo nkubwira nuko ntago bishobora kurenza amasaha 24 utarabona amafaranga yawe ubwo ni igihe cy'umunsi umwe nicyo gihe ntarengwa kuko hari n'abayabona mu masaha 3 nk'abakoresha perfect money niyo yihuta cyane bayabona mu masaha 3-6 ntabwo bashaka kurenga bitcoin isanga ari nk'umunani ya ntabwo bitinda kubikuza ya nibyo ngibyo rero ubwo ngubwo nizere ko nta muntu uzongera kugira ingengemera ku kijyanye na top up and transfer n'uburyo bwo kubonamo amafaranga nizeye ko ari ubwo ngubwo wenda nzagaruka mvuga ku buryo bwo gukoramo amafaranga uburyo iyo robo ishobora kugukorera ukabona amafaranga menshi ariko biterwa n'amafaranga wayihaye n'ubushobozi ufite ikintu iyi business isumbira izindi business urwego rwose waba uriho wayikora kuko guhera ku 10,000 by'amafaranga y'u Rwanda wakora iyi business wakorana nayo ufite miliyoni 5 wakora iyi business ufite miliyoni 10 wakora iyi business ayo waba ufite yose business wayikora urugero rwose waba uriho iyi business wayikora kuko niyo yonyine nabisubiramo yagira ikigufasha muri iki kinyejana cya 2021 ni nyinshi twakoze ni nyinshi twanyuzemo ziradutwika dusigara tutanareba neza ariko kuri ubu ngubu abenshi bayiyobotse bazi business bazi n'agaciro kayo ni byinshi bamaze kwibagizwa na business nyinshi za sikamu zaje zikabambura utwabo ubwo rero nawe nakugira inama yo gukora iyi business ya artificial intelligence marketing kuko ni umuti wonyine wagira icyo uhindura murakoze rero nimugira amahoro Imana ikomeze kubarinda ufite ikibazo igitekerezo inyunganizi nyandikira muri comment WhatsApp yanjye namba narayitanze ndetse wanampamagara wherever wanshakira hose wambona ndabakunda cyane nimugira amahoro.